Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si kandi ni byiza n'igiciro, nibyo kwishimira, nibyo kwishimira kuko ijambo ry'Imana ni ngombwa. Ngira ngo hari bamwe batabona n'uburyo bwo kuba barivuga cyangwa se baryumva wenda kubera ibibazo barimo, ariko twe tujye dushima Imana, tujye dushima Imana kuko umwanya nk'uyu turacyawufite, umwanya wo kujya mu nzu y'Imana turacyawufite, umwanya wo kumva ubutumwa bwiza turacyawufite. Nibyo gushimira Imana cyane. Biranezeza rero iyo tugeze muri uyu mwanya, numva bikunze, numva bikunze kandi biha agaciro kubera ko ijambo ry'Imana narikunda. Hari ijambo ry'Imana rero nahawe ngira ngo tuganire mu minota mikeya, mwihangane turyumve, twumve icyo Imana itubwira. Ariko mbere yo kuyisoma reka tubanze dusenge. Mana turagushimye kuba umwanya mwiza w'ijambo ryawe utugejejemo, uyu ni umwanya dukunda. Mwami nsabye Mwuka Wera kugira ngo aze atuyobore imitima yacu. Mwami turize imbere yawe yumve ijwi ryawe, kandi uyu munsi nitwumve ijwi ryawe ntitwinangire imitima. Urakoze rero Mwami, nanjye ngiye kuvuga ijambo ryawe, ntaba ari njyewe ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Ngwino dufashe twese rero abumva ijambo ryawe n'abazaryumva, twese tuzafashwe naryo kandi rizatugirira umumaro, kandi tuzayishyire mu bikorwa kugira ngo Mwami nawe utwishimire. Urakoze mutanga bugingo, icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana turarisoma mu Baroma, urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 11, duhereye ku murongo wa 33 tukageza ku murongo wa 36. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Utwa magambo haranditse ngo ishimwe rikwiriye nyirubumenyi ukeshwa byose. Mbega uburyo ubutunzi n'ubwenge n'ubumenyi by'Imana bitagira akagero! Imigambi yayo ntihishurika n'inzira zayo ntizirondoreka. Ninde wamenya ibyo Uwiteka atekereza cyangwa ngo abe umujyanama we? Ninde wabanje kumuha ngo azamwiture, kandi byose ari we bikomokaho akabibeshaho, akaba ari nawe tubikesha icyubahiro kibice iteka ryose. Amen. Iri ni ijambo ryiza narikunze cyane ubwo narisomaga. Ishimwe rikwiye nyirubumenyi ukeshwa byose, ni ukuvuga ngo Imana niyo nyirubumenyi, Imana niyo dukesha byose, Imana niyo ikwiriye gushimwa. Iri ni ijambo rutujeho, ni ijambo kandi ritwigisha, ni ijambo kandi ridukemuye. Ninde tugomba gushima mu bibaho byose? Ninde tugomba gushima? Ninde ukwiye gushimwa? Ninde? Ni nyirubumenyi we wenyine dukesha byose. Uwo ni ukwiriye amashimwe. Tujye tubimenya kandi tumenye ko tugomba gushima. Imana igomba gushimwa kubera ko ni Imana nyirubumenyi, ni nayo itanga ubumenyi, niyo dukesha byose, niyo dukesha kubaho. Tugomba kwishima, irabikwiriye. Iri jambo ni iridukangurira gushima Imana, tukabaho tuzi ko tugomba guhora dushima Imana. Wabyuka mu gitondo ugashima Imana kubera ko ubyutse amahoro, wajya kuryama ugashima Imana kubera ko yakurinze uwo munsi, wajya mu kazi ugashima Imana ukanayisaba kugushoboza ukabamo amahoro. Imana yacu niyo gushima ibihe byose. Ngo mbe uburyo ubutunzi n'ubwenge n'ubumenyi by'Imana bitagira akagero. Imana irihariye, Imana irakomeye, Imana izi byose, Imana ibera hose icyarimwe,
Imana ishobora byose. Iri hejuru ya byose. Ni Imana. Ubutunzi bwayo ntibugira akagero. Ubumenyi igira ni ndashyikirwa. Ni Imana izi byose. Icyo tukimenye. Izi byose. Mfite ubutunzi bwose. Abantu ntibakibwire ko ari abatunzi. Oya. Imana ni umutunzi wa byose. Imana ishimwe. Imigambi yayo ntihishurika. N'inzira zayo ntizirondoreka. Arahakunda cyane. Inzira z'Imana ntizirondoreka. Iz'Imana inyuramo idutabara. Iz'Imana inyuramo itwiyereka. Iz'Imana inyuramo iturwanirira. Iz'Imana inyuramo iturinda. Iz'Imana inyuramo iduha amahoro. Inzira z'Imana ntabwo zirondoreka. Imigambi yayo ntihishurika. Ubu hari ibintu byinshi cyane Imana itubikiye tutazi. Ibyo Imana yibwira kutugirira ni byiza, ntabwo tubizi ariko birahari. Ariko abafite amaso y'umwuka barabibona. Bafite amaso y'umwuka barabibona ko imigambi y'Imana ari myiza, ko inzira zayo zitarondoreka. Hari abantu bamaze kubibona. Hari abantu bamaze kubona kugira neza kw'Imana. Hari abantu bamaze kubona ku butunzi bw'Imana. Kandi ubu butunzi ntubwitiranye. Ntubwitiranye n'ubutunzi bwo mu isi. Oya. Imana ifite ubutunzi bwinshi. Imana ishimwe. Imana izi byose. Imana izi ibidukwiriye. Imana itugenera. Ikabona buri wese ibyo akwiriye. Mwene data, ntukitotombe. Ntukarebe no kuri mugenzi wawe. Ntukarebe uko ameze. Ntukarebe impano ze ngo uzigirire ishyari cyangwa ubyibazeho. Iyi Imana igufitiye byinshi. Buri wese hari ibyo imufitiye. Icyo dusabwa ni ikirere kugira ngo tubishyikire. Icyo dusabwa ni ikirere kugira ngo tubibemo. Turasabwa kuyizera no kuyikunda no gukiranuka. Imana ishimwe. Kwizera Imana ko ari umutunzi w'imbabazi. Kwizera Imana ko idufitiye byinshi. Kwizera imigambi y'Imana kuri twe. Kumenya ko inzira zayo zitarondoreka. Ahantu inzira z'Imana ntabwo zirondoreka. Imana yashimye cyane. Ninde wamenya ibyo Uwiteka atekereza cyangwa ngo umujyanama we? Ninde se? Ninde? Ninde wamenya icyo Imana itekereza? Ntawe. Ntawe. Ninde wamenya icyo Imana igutekerezaho? Ntawe. Niyo. Niyo ibizi. Niyo yakuremye. Igushyira ku isi. Iragupangira. Igupangira ibyiza. Ariko hakaba hari umwanzi Satani ugenda afangafanga. Gahunda ya Satani buri gihe ni ukuburizamo imigambi myiza y'Imana. Satani aragerageza, ashoza urugamba, agashoza intambara, ariko ntajya atsinda. Satani ntakaba atagize ngo aburizemo imigambi y'Imana ku buzima bwawe, ngo akurwanye, aguteze ibibazo, aguteze intambara, aguteze ibigeragezo, ariko aribeshye. Inzira z'Imana ntabwo zirondoreka. Ibyo Satani ajya abimenya. Imana yacu ishimwe. Kwe tujye tureba Imana, dutumbire Imana, tuyizere, tuyikunde, tugerageze gukora ibyo ishaka, tugerageze kugendera mu ijambo ryayo. Ubundi imigambi yayo ni myiza kuri twe. Abantu rero bagenda babyica, bakumva amajwi ya Satani, Satani bakamuha umwanya,
Satani bakamuha agaciro, Satani bagakurikiza ibyo ababwira, Satani akabashuka nabo bakemera, Satani akabayobya nabo bakemera, Satani akababwira nabo bakamwumvira. Ni ikibazo. Migambi y'Imana ni myiza. Abantu bareke kumva amajwi ya Satani, abantu bareke gukorera Satani, abantu bareke kuyoboka Satani, abantu bareke kwishuka kubera ko babihemukira, abantu barihemukira, abantu bakanduza isi bagatuma isi iba mbi kubera kumvira amajwi mabi ya Satani, kubera kumvira ubugome bwa Satani. Satani ni umugome. Abantu bareke kumwumvira, abantu bareke kumukurikira, abantu bareke gukora ibyo babwiye. Satani ari kugenda yosha abantu, abashukisha ibintu byinshi cyane, abashukisha iterambere, akabashukisha tekinoloji, akabashukisha amafaranga. Satani ni umugome, ni umugome cyane. Ariko Imana niyo nyir'ubumenyi. Ntabwo Satani atanga ubumenyi, oya. Imana niyo nyir'ubumenyi, Imana niyo nyir'ubutunzi, ifite byose. Abantu bayiringiye, bayizere, bareke kuyibangikanya, bareke kuyishidikanyaho, bareke kugenda mu nzira bajarajara. Hari abantu bagenda mu nzira, umuntu akagenda mu nzira y'Imana akagenda no kwa Shitani. No, ntabwo bibangikana. Tugume ku Mana, tugume ku Mana, tuyiringire. Niyo nyir'ubumenyi, niyo nyir'ubutunzi, niyo nyir'amahoro, inzira zayo ntizirondoreka. Tugume muri yo. Iyo Mana niyo ikwiye gushimwa yonyine. Abantu babimenye, bayiringire. Ninde wayigira inama se? Ntawe. Ninde wayibuza ibyo ugomba gukora se? Ntawe. Ninde wayibaza se ngo igukore iki? Ntawe. Irihariye, ikora ibyo ishaka mu gihe ishaka, n'igihe ishaka ikabikora uwasha iyo ishaka, aho ari hose mu mahanga yose. Abayemera, abayizera, abayiringira, abakora ibyo gukiranuka, irabemera. Ntabwo ireba nk'abantu, ntabwo irobanura ku butoni. Imana ishimwe, niyo gushimwa rero, ntabwo ibangikamo. Ni Imana ifuha. Ngo ninde wabanje kuyiha se ngo izamwiture? Kandi ariyo ifite byose, ariyo dukesha byose. Imana niyo iduha. Icyo dusabwa ni ukuyubaha no kuyishima. Kuyubaha, kuyiringira, kuyikiranukira, kuyishima, nibyo dusabwa. Ifite byose dukeneye. Yego, byose niyo bikomokaho, ikabibeshaho, akaba ari nayo tubikesha. Ngo icyubahiro kibi cyayo iteka ryose. Amen. Tubereyeho guhesha Imana yacu icyubahiro. Turiho ngo duheshe Imana yacu icyubahiro. Ibindi byose irabifite. Wowe wihesha icyubahiro, ukore ibyo ugusaba mu ijambo ryayo, uyizere, uyiringire, ureke kugambirira nayo mu mitima, wikure ibidafite umumaro mu mutima wawe. Niba uriho ntabigucira urubanza, ukaba wiringira Imana, uri amahoro, ifite byose mu kuboko, niyo nyiri ubutunzi bwose. Migambi yayo ni myiza, inzira zayo ntizirondoreka. Aho wikitabara ntabwo wahamenya, aho abantu batatekerezaga. Iyi Imana njye narayitangariye. Imana igena ibihe, nabanyeho abantu bagena ibihe, bagashyiraho amatariki n'ibihe, ariko Imana igashyiraho ibyayo. Nabanyeho abaganga bashyiraho amatariki, bagashyiraho abantu iherezo ngo byarangiye, bagashyiraho n'iminsi, ariko Imana igena ibihe ikabihindura. Haleluya, haleluya. Imana irakomeye. Niyo muhanga yonyine. Nabanyeho abantu bavuga igiteganyagihe, bakavuga ngo iki gihe kiniki bizagenda gutya na gutya na gutya, imvura izaba, ibintu bizagenda gutya. Ntibibe, ntabwo wantari Imana. Imana niyo igena ibihe.
nyiri ubutunzi bwose nzira zayo ntizirondoreka tuyiringire tuyihe icyubahiro n'ijya ibihe byose icyubahiro n'icy'imana ibihe byose niyo yo guhabwa icyubahiro ngo irihariye imana ishimwe imana ibahe umugisha iri ni ijambo ridukangurire ko tugomba gushima imana yonyine nyiri ibihe tugashima imana yonyine nyiri ubutunzi bwose tugashima imana yonyine ifite inzira zitarondoreka tugashima imana yonyine ifite imigambi myiza kuri twe tugashima imana ibihe byose tukayiha icyubahiro ubuzima bwacu bukabubwo guha imana icyubahiro n'abatubona tugenda aho turi hose ubuzima bwacu bukabubwo guha imana icyubahiro n'abatubona bagaha imana icyubahiro imana ibahumugisha bene data ndabakunda aha n'abazakurikira ubutumwa kuri Kwizera Yesu TV nabo imana ibahumugisha twitoze kujya dushima imana ibihe byose no kuyiringira ibihe byose kuko ni imana ishoboye reka dusenge mana turagushima imana nyir'ibihe uri imana ikomeye uri hejuru ya byose ushobora byose migambi yawe ni myiza kuri twe ni wowe nyiri ubutunzi bwose imbabazi zose ziri iwawe inzira zawe ntabwo zirondoreka mana turagushimye turagushimye ko ushobora byose turagushima kubera hose icyarimwe ntabwo urobanura ku butoni uri imana uri imana yesu ushimwe warakoze warakoze ibyo wakoze ni byinshi ibyo uzakora urakomeye uduhe kujya tuguha icyubahiro mu bikorwa byacu tuguha icyubahiro mu mivugire tuguha icyubahiro mu mikorere tuguha icyubahiro mu aho tugenda tuguha icyubahiro twambike izo mbaraga mwami zo kugushima no kuguha icyubahiro kuko nicyo tubereyeho gusa ibindi byose urabifite ndagushimye mwami kubw' ubutumwa uguhekeje imbaraga zawe mwami uzakora umurimo mu mitima ya benshi yose tubisabye mu izina rya yesu amen amen yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sinzi